Basuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro bya Sports Reporter Media mugemerere muri kano kanya tugaruke ku makuru mechi mashya agezwe muri equipe ya Pierre Football Club nyuma yuko haciye imitsi arimo abakuru y'urunturu ndetse n'aba mu kiganiro giherukanye n'abasezanyije kubabwira makuru ari muri Pierre Football Club by'umwihariko ku bijyanye n'imiyoborere ya equipe muri Rosanze nkababwira n'ibibazo by'umukinnyi Salomon Banga maze iminsi babona uyu mugabo atugaragara mu kuga nibiye byinshi yanyuzemo ndetse ni na byinshi twavuze ku mukinnyi nk'uyu nguyu Salomon Banga Bindjeme. Muri aka kanya Salomon Banga Bindjeme yageze muri ekipe ya Pierre Football Club nibyo muri uyu mwaka 2023 ubwo ekipe ya Pierre Football Club yasubizagaho gahunda yo gukinisha abakinnyi baba etranger cyangwa se abakinnyi baba inyamahanga nibwo yari bisubiye kuva mu myaka igira ngo za 2012 nibwo yaheruka gukinisha abakinnyi nk'aba ngaba baba etranger cyangwa se abakinnyi nk'aba ngaba inyamahanga byo koko nyuma imyaka 11 nibwo ekipe ya Pierre Football Club yafashe umwanzuro wo gukinisha aba bakinnyi b'abanyamahanga nibwo hatangiye kuvuga amazina menshi y'abakinnyi bagiye batandukanye wenda muri anyemerano yo tuzagarukaho gatoya cyane havuzwe abakinnyi batandukanye barimo munyazambia munyamarawi umudefenseri bita Denis Chembezi havuga abanyajamaika harimo Kori Ibeneti havugwa abandi benshi bagiye batandukanye barimo umunyazambia bita Andy Boyer harimo abakinnyi benshi batandukanye barimo witwa Thiago Azurao habanje kuvugwa bitwa ba Arani Kaiwa havukomeza kuvugwa Milton Karisa havugwa witwa Nicolas Jackson ni nawe Nicolas Christopher Mumbabarire uyu ngwe nawe akaba ari umunyarebera n'abakinnyi benshi bavuzwe ko bashobora gusinyira ekipe ya Pierre Football Club gusa muri kano kanya igihari ndetse n'amakuru ahari nuko ekipe ya Pierre Football Club yamaze kuba isinyisha abakinnyi b'abanyamahanga batandukanye ikaba aribo igomba guserukana yabo mu mikino nyafurika ndetse no mu yindi mikino igiye itandukanye irimo shampiyona n'igikombe cy'amahoro ndetse n'andi marushanwa azagenda ategurwa kuva shampiyona y'u Rwanda yatangira Pierre Football Club ntagira kiri umukino n'umwe kuko kuri uyu munsi wo ku cyumweru gitambutse nibwo ekipe kuri uyu wa mbere nibwo ekipe ya Pierre Football Club yagakwiye kuba yakinnye na ekipe ya Marine Football Club gusa igihari nuko ekipe ya Pierre Football Club ya itigeze ikina umukino wayo wa gishuti birumbi wa wambo wa shampiyona kwito yarifitanye na Marine bitewe nuko kuri uyu wa kane ifite umukino na ekipe ya Gadidika wo kwishyura ndetse bikaba byanatumye itaza gukina umukino kuko yari imaze umunsi umwe wonyine kandi bisaba ko biba ari amasaha 48 aciyemo kugira ngo ekipe ikinye umukino kugira ngo yongere gukina undi mukino. Ibyo ngibyo rero byaje kurangira abafana bintu bira ibyavuye mu mukino wa Gadidika twagiye tubigaruka kenshi cyane ndetse na benshi bakurikiye ibiganiro byanjye byatambutse n'abasomeye itangazo byanditswe n'abafana rishyikirizwa ubuyobozi bwa ekipe ya APR Football Club. Ibyo byose byabaye nibyo makuru arasohoka gusa ubuyobozi bwa APR Football Club mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere nibwo basohoye itangazo bavuga ko ndetse banasaba abafana ba ekipe ya APR Football Club kwihangana ko ubuyobozi buri gukora ibishoboka byose wenda ni ibaruwa iri mu rurimi rw'icyongereza naza kuyibasomera kubabwira bimwe muri make cyangwa se icyo bashatse kuvuga mu magambo make cyangwa se icyo bari bagamije kuvuga ndabikubwira rwose nicyo mbereho hano kugira ngo nkubwire byinshi bitandukanye. Ni ibaruwa rero yanditswe n'ubuyobozi bwa ekipe ya APR Football Club akaba ari ubuyobozi ibaruwa yanditswe isaba abafana kuba ava akihangana niba igiriti the APR FC management extend a heartfelt gratitude to our dedicated fans for their unwavering support. This season has only just begun, offering ample opportunity for improvement. It's crucial to bear in mind that forging a resilient team identity requires time and dedicated effort. Behind the scenes, everyone is tirelessly working towards crafting a united and competitive squad poised to secure triumphs in the long run. We are
urge you to continue rallying behind our prayers with your spirit cheers. Let's unite as a Lions and proper our team forward. Come on, Lions. Mitse cyangwa se mbivuze mu magambo make Ikipe ya Pierre Football Club yamenyesheje abafana byo ibabwira ko bapa bayihanganye ko ikibazo bafite kirumvikana, ikipe ntiri kwitwara neza, ikibazo bafite kirumvikana ndetse baba bihanganye kuko umwaka w'imikino nibwo ugitangira, ntago wahita ujajinga ikipe ako kanya. Gusa bongeraho ko ubuyobozi buri gukora ibishoboka byose kugira ngo bwubake squad yahanganira ibikombe ndetse ikaba yanakitwara neza. Baravuga bati mukomeze muhatane, mugire umutima nk'intare ndetse dushyire hamwe nk'intare. Bati come on Lions, mutuze cyangwa se muhawe ikaze nk'inta mu ikipe ya Pierre Football Club. Ibingibi byaje nyuma y'uko rero ubuyobozi bwa Pierre Football Club bwari bwanatumije inama y'abafana, akaba ari inama bwari bwatumije ndetse iteganyijwe kuri uyu kabiri. Nabwo tuzababwira ibyavuye muri iyi nama, tuzabimenyeshwa ndetse nahamwe tuzagenda tubibagezeho gatanu kuri iga atanu. Icyo masaba ni kimwe, kugira ngo dukomeze kwitwibana yo kora subscribe kugira ngo tube twibana amakuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Tuva kuri ibyo ngibyo munyemere dutekereza kubikomeje rehuba kuri deals za Salomon Banga bitwa Ishimwe Pierre, ni umwe mu bakinnyi batari kugaragara. Salomon Banga Bindjeme ni umukinnyi waje afite imvune aza fitness iri hasi ko murabizi, yaje mbere y'ihombe nyuma y'icyumweru kimwe, abandi bakinnyi bose bari batabatangiye imyitozo yo muri gym birumvikana fitness bari bafite ntago yari iri kuri revo imwe n'iyabandi, ndetse akaba yaranazanye akantu kakanoke kakavune gatoya biza gutuma kwiadapta bibanza kugorana cyangwa se guhita yintegra muri ekipe bigorana. Bityo niyo mpamvu mutari kubona Salomon Banga Bindjeme atarimo arakina kuri Ishimwe Pierre. Ishimwe Pierre amaze igihe mu bihano, benshi ntago bari bazi ibijyanye n'ibingi. Ishimwe Pierre amaze igihe mu bihano Ishimwe Pierre amaze igihe mu bihano ekipe ya Pierre Football Club yari yaramushyiriyeho bigendanye n'imyitwarire itari myiza yagaragaje imbere y'umutoza Thierry Christian Frogeri, akaba ari ibyo byatumye uyu mugabo cyangwa se uyu musore atagaragara mu myitozo ndetse adakomeza kugenda agaragara mu mikino ya ekipe ya Pierre Football Club yakomeje kugenda. Nyuma rero ibihano bye bikomeje kugenda bishyirwa mu bikorwa ndetse mu bikorwa bikaba bikomeje kugenda bisa naho bigana ku musozo, bidatinze Ishimwe Pierre aragaruka muri squad ya ekipe ya Pierre Football Club. Benshi bari bakomeje kwibaza niba mutabaruka Alexandre ariwe muzamo wa kabiri wa ekipe ya Pierre Football Club. Agusa ikibazo cya Pierre cyari ikibazo cy'imyitwarire yari afite muri iyi minsi. Tugiye ku yandi makuru mashya, ni Pierre Football Club kugeza kuri uno munota makuru haravuga ko yashyizeho ubuyobozi bushya, akaba ari amakuru rwose dutegereje ko ekipe nayo y'ofisi yareze kugira ngo neza itangaze ku mugaragaro ibijyanye n'aya makuru. Gusa amakuru ahari akomeje kugenda avugwa n'uko ekipe ya Pierre Football Club yamaze no kuba ishyiraho abayobozi bashya aba bakinnyi, ubwo ndavuga ni kapiteni na vice kapiteni. Inyuma y'uko rero ekipe yari ifite isanganzwe iyoborwa na Marshimwe Jaberi yirukanywe cyangwa se tijwe muri ekipe ya Mukura, igitambaro kigasigarana uwari vice kapiteni ariwe Prince Vuregeya. Amakuru ahari ndetse n'amakuru angeraho kakanya avuga ko ekipe ya Pierre Football Club amaze kuba ishyirwaho bushya burangajwe imbere na Omborenga afite na Ombabebe niwe kapiteni mushya wa ekipe ya Pierre Football Club, mu gihe kapiteni umwungirije ariwe Sharafu Eridine ari Abderrahmane Shaibubu. Amakuru aravuga ko ariwe kapiteni mushya wa ekipe ya Pierre Football Club, ndetse amakuru menshi ahari avuga ko hari byinshi bitandukanye bikomeje kugenda bifatwaho imyanzuro muri ekipe ya Pierre Football Club. Ngana ku musozo reka mbabwire nti mukomeze mugire ibihe byiza, gahunda nkingi y'amakuru turagenda tubagezaho gatanu kuri gatanu ngene tukajambiye mukama, mukomeze mugubwe neza. Iyo ni Sports Reporter Media, tubagezaho amakuru menshi kandi mashya. Abantu muri Zambia, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mwese nkomeje kubabwira nti mukomeze musangize abandi muturanye hafi aho ngaho, abandi muzanye ba mu video gumasangize YouTube channel kugira ngo bajye gukuraho amakuru menshi atandukanye y'imikino abakomeje kugenda avugwa hano mu Rwanda by'umwihariko kuri ekipe ya Pierre Football Club. Mukomeze mugire ibihe byiza.